Urashize none. God, bro. Uyu murezi ariye koko? Ntawe twe twavuganye ko turi buhure ku isiri. Ndebera ahantu amasaha ageze, ni ukuri kw'Imana. Wagire bugere. Cyane, ahubwo ntanategereje. Ubuze guhita ubipa ugiye gukoresha rwose. Mbere y'uko nuzana se we wari urihe? Ceceka sha, ubu ubwo se ahantu tugiye kwibura hasi? Wapika wambwiye se ngo urahazi? Ni kuri wa muntu, ni kuri cya gipangu cy'icyahaha. Utambwira ko ari wa mupolisi? Narwo bakunze kuba hari umupolisi. Hari ikibazo ufite, bashaka badufunga. Aho bera ikigo gisoro ry'abakwishe. Gapfa amaso aho ujyanye, sinzi ko ngiye gupfa, ndaguhaye amahoro. Ayo mahoro se wari uzi ko bashobora no kuyagutesha? Gira rero uwo mupolisi tujye kumwe hakiri kare. Yego ye, umupolisi tugiye kwibona mbunda arabafite, arakurasa. Nta bwoba ufite. Yese nta turunavisi mfite. Mukomere, mukomere, mwambura gukora. Tugatsinda nyuma mbura mukoro ninde wagihona? Many times would they tell you? Ubwo ni se kuko ntabwo ubona ko turi mu kazi, andebera we, ahubwo uwo uri mbungereza. Ahubwo se ko muno mufite amatoronovisi mugiye? Umukanisha. Ukora amashanyarazi. Ko mbona muri kudidimanga? Mbese wari ugiye he sera? Byarangiye hariya hepfo. Ufite n'akazi se? Ndakagira nyine njye se, mwari muzi ko ari njyewe. Wazaturangiza. Mbere yuko mbarangira akazi, buri wese ni inseki, inseki, inseki. Yari afite mbarangira se? Igiseke se ko twagisize mu rugo, urumva twakizana? Cyane ikibo. Batumye igiseke se? None dutumye igiki? Amafaranga ya 5000 se tugiye kugura isambu? 1, 2, 3, 4, 5, amafaranga 500. 5000. Ariko Twarize we. Wize angahe? Amashuri. Hangahe se we, wize angahe yahe? Njya nyakubwiye si yanyine. Ayawe nayo nayo. Ndabazi ko musigaye umuntu ababwira amashuri ukahita ugenda uyiyitira ngo warayize wiga. Wiga ni ibiki? Ayawe nakubye gatatu. Biragaragara. Rero njyewe akazi kanjye ngiye kwikorera ntabwo bisaba ibyo by'amashuri, ukugera gutya mpita kamiliyoni nkazana mwana. Nta nsekenseke mufite, reka mbacike. Kariya kajura. Abona se afite agasa. Reba kaba kambaye ibisenge, bamusinge bamuyoni bamuyigira. Ngo ni umujene. Umujene waheye, uriya kuba bamufasha bahita bamufunga, urasa gutyo n'umupolisi. Ukeka ko se ubundi ararara? Ntakurara nawe. Aturangiye akazi yawe. Nawe agaragara nkaho ntakagira ngo araturangira akazi. Ni kuri cya gipangu cyaho baba bari. Iki cy'icyatsi. Cy'icyatsi. Urabona ko nyine n'inifomu zabo ziba zirimo akantu k'akatsi akatsi, ariko nanjye nanjye yaba ari umupolisi, yaba ari umusirikare. Nanjye ntabwo ubona ko ari ikintu cy'icyatsi. Mwe murafata ibyo bitera bataye muri garante kugira ngo icyatsi. Wazana icyatsi se kizima? Patrick, ibintu wajya ugira ubwenge, wajya ugira ubwenge. Tugende, gabanya amagambo. Ndabizi neza ko umuntu wandangiye hano nta bantu babamo. Turashize none. God, bro. Nta bwoba ufite. Ndakeka ni iki. Ndabizi neza ko nta bantu babamo. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé? Oh my God. How many times would they tell you? Reka mbwire Satani, reka mbwire nuze we, ngenda kubwira Satani. Ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Wegeze hano gute? Mwese muhageze ute? Tugenda uri igisambo. Nawe genda. Afite akazi. Ariko muhame hamwe, baraje batwemeze. Bakwemeza cyane. Wakwemeze wenyine. Amenyo baratangiye kubimingikirane. Sawa, mu kanya urabivuga duhuriyeyo. Bamaze kugeraho. Vuga hama hamwe, wivuga ko twese n'ubundi baratugezayo. Tugendera kuko zemu twese ubundi tugiye kugusangayo, asimbuye wagiye mbere. Wowe wagiye mbere se ko ari we n'ubundi? Amafaranga yose ushaka. Boyitonze, sindaguha amafaranga yose ushaka, ndaguha umugore.